kwiyumvamo yuko uri umurundi cyangwa se uri umukongomani w'umuhutu cyangwa se w'umututsi, ugomba kwiyumvamo ko uri umukongomani wo muri Kongo, ugomba kwiyumvamo ko uri umurundi wo mu Burundi, kandi ukaza kugomba kwiyumvamo ko uri umurundi w'Imana. Amen. Amena. Tugomba kwiyumvamo mu bihugu byose duturukamo ko turi abanyagihugu, ariko dufite ikindi gihugu twavuyemo kandi tuzajyamo, nicyo mu ijuru. Amena. Naho kwiyumvamo ngo ubwoko runaka mu miryango, ibyo byose ijambo ry'Imana ngo twebwe turi umuryango umwe. Abamaze kumenya Yesu Kristo turi umuryango umwe, ariko batazi Yesu Kristo ntabwo muri umuryango. Nishaka uyu munsi tube tuvukana nawe, ubu tubaha Imana ntacyo dupfana, ntacyo muri yo nama. Umuvandimwe wanjye ni uwo muri Kristo Yesu. Yesu niko yabwiye abari bamubwiye ati, dore nyoko na so baje kukureba. Angatoya umuvandimwe wanjye ni uwo turi kumwe uyu munsi, wumva ijambo ry'Uwiteka rikaba muri we. Ijambo ry'Uwiteka niba riri muri we turabavandimwe, ariko niba ritakurimo ntacyo dupfana. Komeza dusome turangize. Imana ishimwe. Umuntu wese umbwira ati mwami mwami sinzinjira mu bwami bwo mu ijuru keretse ukora ibyo data wo mu ijuru ashaka. Ngo umuntu wese umbwira ngo mwami mwami sinzinjira mu bwami bwo mu ijuru, ngo keretse ukora ibyo data wo mu ijuru ashaka. Wakwereka iyo turi kuririmba, wakwereka iyo turi kuzamura amaboko, wakwereka iyo dupfukamye dushyize amavi hasi, dusenga ati mwami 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 Uwiteka, mwami Uwiteka. Turavuga ariko se iyo tubivuga tuba biri mu mitima. Ijambo nabo abo bantu mwami siko bose ari abana b'Imana. So murangize 22 ngo benshi bazambaza kuri uwo munsi bati mwami mwami ntitwahanuraga mu izina ryawe. Umva barahanuza uti mwami mwami ntitwahanuraga mu izina ryawe, ntitwirukanaga abadayimoni mu izina ryawe, ntitwakoraga ibitangaza mu izina ryawe. Komeza. Mungu 23 ngo niko nzaberurira sinigeze kubamenya, nimwumve imbere mwahoze zibibimwe. Ngo niko nzaberurira, ngo nimwumve imbere mwahoze zibibimwe. Ndagira ngo twibaze ibyo bibazo. Yesu akazatubwira ngo nimwumve imbere sinigeze bamenya, narahagaze imbere yanyu mbabwira ubutumwa bwiza, narakubwiye ukuri kw'ijambo ry'Imana ugakizwa, nyuma nkabivamo. Imana ikazambwira ati sinigeze mubona, ariko nijye wasengeye kanaka arakizwa. Sinigeze mubona mu maso hanjye, kandi ngo icyo byazatambuka njeho. Ntabwo azegera abona ko nari pasiteri, ntabwo azegera abona ko nari umuhanuzi, ntabwo azegera abona ko nari umukozi w'Imana. Hari iminsi utazegera mubona ko urya umuntu ari umuyobozi wawe. Umunsi uzabaho utazegera ubona ko urya ari umuyobozi wawe. Imana idufashe kandi tugire neza. Ndagira ngo twibaze ibibazo kandi twisubize. Ugomba kuba mu bumwe n'ubwiyunge muri Kristo Yesu. Niba utariyunga n'Imana ntabwo uzaba umwana w'Imana. Ugomba kwiyunga n'Imana kugira ngo ubashe kwiyunga n'abo mu isi y'Imana. Iyi si turiho nk'abagenzi, kandi nta gihangange kiri muri iyi si, nta n'igihangange kizaboneka muri iyi si uretse Yesu Kristo wenyine gusa. Reka dusenge Imana. Ndagira ngo mbwire ngo tangire guhinduka mu mutima wawe, tangire kwihana mu mutima wawe, utangire kwihana mwene data, utangire kwihana mukundwa muri Kristo, utangire kwihana mukozi w'Imana, ugarukire Imana, wongere ugendane n'Imana. Nimba wumva ijambo ry'Imana hari icyo rikubwira aho uri hose, igihugu cyose urimo, uhaguruka usenga Imana, uhaguruka wihane, uhaguruka uce bugufi, uhaguruka wumva Imana, uhaguruka ugendane n'Imana, uhaguruka mu butware bw'Imana, uhindure ibitekerezo byawe kandi uhindure imyumvire n'imikorere yawe, kugira ngo izina ry'Uwiteka ry'ute rihabwe icyubahiro. Reka dusenge Imana. Nyagasani Imana yacu, twari tuje imbere yawe dusenga kandi tuvuga ijambo ryawe ry'ukuri kugira ngo abaryumva barigenderemo.
kandi abaryumva bayoborwe nawe. Turasengera abemeye kumvira ijambo ryawe kandi abaryakiriye ribe mu mitima yabo, rishore imizi, ryubake kandi risenye ibyo Satani yubatse muri bo. Ni ukuri Imana ishobora zose, dusengera abanyarwanda ngo bakize imyuka y'amacakubiri yo kwicamo ibice, yo kwiremamo Abatutsi n'Abahutu, ubakize amacakubiri yo kwiremamo kutumvikana, ubakize amacakubiri yo gushinga amatorero y'Abatutsi n'Abahutu kugira ngo barememo ko itorero ari rimwe gusa, kandi itorero ari imitima yacu, kugira ngo bagendere mu kwizera kandi bagendere muri wowe. Mbese ngo uhindure imitima yabo babe ibyaremwe bishya, uhindure ibitekerezo byabo babe intumwa yawe, kugira ngo bagendere mu kwera no mu gukiranuka kwawe. Kandi ababirimo abemeye kwihana ubabarire ibyaha byabo, kuko ibyo bakoraga batari babizi. Ariko kubera ko bamaze kumenya ukuri, ubahe kumenya no kugendera mu nzira yawe no kwigisha abandi ukuri, kugira ngo biyunge kuri wowe, kugira ngo baheshe kwiyunga n'abandi bavandimwe babo, kugira ngo izina ryawe rishyirwe hejuru. Dusengera abanyarwanda n'u Rwanda, dusengera imitima y'abanyarwanda n'u Rwanda, kugira ngo ubabemo kandi ububake kandi ubahindure, ndetse ubwo niko dusengera Afurika yacu, kugira ngo uyihindure, uhindure imitima yabo, uhindure ibitekerezo byabo, kuko hapfa benshi ngo bazira amoko, kandi amoko bategeze barema, amoko bategeze bifuza, amoko bategeze bumva bavuka bayashaka, ahubwo barageze ku isi babyisangamo. Ariko ngo bazi uko bavutse, kandi nta muntu wigeze undi, ariko twebwe dupfa uko waturemye, tuzi uko waturemye. Ndaseze Mana ugenderere aba bantu bawe b'Abanyafurika, ugenderere ndetse n'abadushuka nabo bahindure, kugira ngo bakizwe kandi bamenye ukuri, bagendere mu ijambo ryawe. Uri Imana ishobora zose kandi uri Imana y'imbaraga. Nuko ndagushimye, simusabisha umuhata Mana, uzi ibidukwiriye kandi uzi ibyo twifuza byose. Nuko ukiza u Rwanda n'Abanyarwanda, nuko ukiza Uburayi n'Abanyarwanda batuye mu Burayi bose, n'Abanyafurika batuye mu Burayi bose, ugahindura imitima yabo n'amacakubiri akabashiramo, kugira ngo izina ryawe ryubahwe. Kuko ijambo ryaratubwira ngo ni wowe wenyine gusa twacumuyeho. Mana, niba umunyarwanda yahemukiye mugenzi we, yacumuye kuri wowe wari waremye umunyarwanda, yahemukiye wowe wari waremye umunyarwanda. Niyo mpamvu duseze twiga ngo bahinduke, kugira ngo bababarire, kugira ngo babashe nabo kubana n'abandi neza amahoro. Bisabye nizeye none n'iteka ryose Yesu, amen.